Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Daria. Happy birthday to you. Happy birthday mukunzi, mukobwa wa Yesu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ugira umunsi mwiza, wibuka itariki wavutseho. Ugira umunsi mwiza, Muvunyi Darirani. Isabukuru nziza. Ugira umunsi mwiza, wibuka itariki wavutseho. Ugira umunsi mwiza, isabukuru nziza. Murumuna wa Iryabera Tirinitasi wo muri Jehova Jire. Isabukuru nziza. Mwiriwe neza, mwaramutse neza, banyarwanda banyarwandakazi, ahantu hose muri mu mpande zose z'isi, ndabaramukije ndabasuje, amahoro y'Imana abane namwe. Mugire umugisha, mugire umutekano, mugire byose byiza cyane. Mbanje kubifuriza umwaka mushya muhire, tugiye kwinjiramo, uzabera umwaka mwiza kandi umwaka w'amahoro. Muzagira ishya n'ihirwe, muzatunge mutunganirwe kandi ubuzima kuri mwe buzababere bwiza cyane. Yitwa Muvunyi Darlene, ni murumuna wa Iryabera Tinitasi wo muri Jehova Jire. Mumfashe tumwifurize isabukuru nziza. Naratinze kubaha ikiganiro ariko igihe nyibahereye mwihangane. Nagize isabukuru nziza ku ejo bundi hashize ariko naratinze. Rero tumurabire, tumuhereze indabo nyinshi, tumubwire ati happy birthday mukobwa wa Yesu, kandi ukure ujye ejuru, ibyiza byinshi kuri wowe bikubeho. Rero buriya umuntu yagize isabukuru nziza aba ari isabukuru yo kwifuza. Hari benshi cyane baravuye mu mubiri batayibonye cyangwa bacyari mu mubare ko batarakoreshwa, nta muntu n'umwe urababwira ngo isabukuru nziza. Rero twe kugira ngo tujye tubimubwira nuko tumukunda cyane, duhora tumusengera. Ni byiza cyane kandi ni iby'agaciro gakomeye kubona umukobwa mwiza nk'uyu nguyu ukorera Imana, ukiri mu buntu bwa Yesu, yumva ameze bon, akorera Imana kandi agira n'umutima mwiza. Ni byiza, ni iby'agaciro kubona umukobwa rero nk'uyu ugira isabukuru nziza, akabona abantu benshi bamwifurije isabukuru nziza. Ubundi avuka mu muryango w'abana bane, bafite papa we na mama we bose ni abarokore cyane, ndetse na papa we ni umupasiteri na mama we ni evangeliste ya Joseline. Ejo bundi naruzi yuko ababyeyi babo bagize isabukuru nziza, wedding anniversary, imyaka bamaze babana, narabibagejejeho. Rero murabizi na Iryabera yagize isabukuru nziza, nabibabwiye, na murumuna we rero Muvunyi Darlene nawe wagize isabukuru nziza. Byose rero ngomba kuba ndahanga kugira ngo njye mbibabwira, mbibahereze neza, mubashe kubimenya. Ubundi yarize amashuri ye yisumbuye, yiga amashuri abanza, aragize n'icyiciro cya kaminuza, kuba no mu minsi yashize yaradefanze, yakoze icyo bita graduation. Rero ukubona wa mwana wakorera Imana, umwana usenga ukorera Imana, arangije icyiciro cye cy'amashuri kandi akaba n'Imana ikimutije umwuka wo kubaho, agaserebura isabukuru ndetse agaserebura ari kumwe n'ababyeyi be, nta kintu cyitwa mu nyangire kiri mu muryango cyangwa amakimbirane mu muryango, uba nawe ubwawe ubona ibyo bintu ukavuga ati wow, cyaze ibintu ni ibi ngibi. Rero Darlene nawe yagize isabukuru nziza. Reka tumwifurize isabukuru nziza y'amavuko, akura ajye ejuru kandi Nyagasani akomeze amurabire, akomeze amuhe imbuto nziza zo gukorera Imana, kandi agume mu buntu bwa Yesu, agume mu mahema y'Imana kandi agomeze akorera Imana, ahembure imitima ya benshi, kuko muri iki gihe imitima ya benshi yarakakaye, nta gihembuka bitewe n'ibintu turi kugenda tubona mu minsi ya nyuma. Ugasanga iminsi ya nyuma igezeho abantu bumva bafite ikintu cy'umunabi mu mutima wabo, bakumva nta byishimo bafite, ariko
Imana igomeze imutize guhembura itorero ryayo cyangwa n'abana b'Imana, intama, agomeze abe umukristo muzima kandi akorera Imana. Ni byiza kandi azabona ingororano nk'uko mukuru we abantu benshi cyane bamuzi aririmba, hari umuririmbyi, hari umudiyakoni, ibintu byose byiza abikora. Niko nawe murumuna we ameze. Ni beza ku isura ndetse ni na beza ku mutima, bagira umutima wa kimuntu kandi bazi gufasha, abakobwa beza cyane. Imana yihereye umugabo umupasiteri witwa Muvunyi Emmanuel ndetse na Evangeliste Joseline. Ngayo nguko rero, reka mbirira ikiganiro cyawe cy'uyu munsi, nagira ngo mbashimire mbifurize amahoro y'Imana. Nyagasani Yesu atanga hajya babaho kandi mujye muhamura ubwiza bw'Imana bubabeho. Nicyo mba mbifuriza, ubwiza bwa Nyagasani bwose atanga bujye bubabaho. Bye bye, bizu bizu, umwuka aba bere maso kandi muzagire umwaka mushya mwiza cyane.